Mwaramutseho amazina Lingoplo muvandi ni ukuri niba unkunda kandi ukunze gukurikira ibiganiro aya masomo yo gucuranga ushaka wampa subscribe pe wampa subscribe ukampana comment hanyuma ukampana na like ukaza no gusangiza n'izindi nshuti nazo zikeneye kandi zifuza kubaza zacuranga. Rega umuziki ni mwiza bavandi. Iyi ni piano rero, ni piano. Ndashaka kuzababwira nanabigishe uburyo ki piano na synthesizer bitandukanye. Ibyo ni isomo tuzareba. Ubu rero tugiye kureba ku kariri ku makode yo muri ki fa dièse ariko turaza no kora no muri ki ya do majeur. Uburyo ki wacuranga indirimbo ya mbonyi ivuga ngo ngo nimba ushaka kugira ubwiza nimba ushaka ukeneye icyubahiro tereretetereretete uko ari byiza murakoze cyane. Noneho rero tugiye gutangira hari amaki akoresha agenda akora uburyo niba atangiye nimba ushaka kugira ubwiza biyinira mira dièse mfashe ariko tugukoresha ki ya fa dièse ubwo babyita suspend suspendio nimba ushaka kugira ubwiza ukeneye icyubahiro senkieme ngaho nagende abishakisha katrieme kuko ari byiza diminiwe ayo suspend diminiwe kuko ari byiza ubu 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 dacogora ngo yufashe iyi senkieme niyi zibari zimwe zose ni senkieme majeur iyi ni senkieme igikumwe kiri kuri senkieme ya mbere igikumwe kiri kuri la dièse urutoki rukuri kuri do dièse agahera kari kuri fa ehe senkieme ya gatatu ya kabiri igikumwe kiri kuri do dièse urukurikiye urunguru uru ruri kuri fa majeur isanzwe noneho agahera kari kuri sol dièse ni senkieme yindi ya kabiri senkieme ya gatatu igikumwe kiri kuri fa urukurikiyeho ruri kuri urutoki rukurikiyeho ruri kuri sol dièse undi rutoki rukuri iciyeho ruri kuri do dièse kimwe nuko premier inversement fa dièse ni premier inversement la dièse ni premier inversement do dièse urumva ko zibare eshatu ngaye ngukora ubwo twagiye ni katwa duhindure ijwi ushaka no guhindura ijwi ryiza amajwi akunze gukoreshwa muri mu ndirimbo zenda kumera nk'ibisirimba uhita utambika hano kazano gakanda kuri e piano yikanzeho uhita ubona hano muri screen ukabonamo amanota amajwi plutôt atandukanye kagenda wemeza kwemeza no gukanda kuri buto genda wemeza kuri buto bitewe n'ijwi ushaka ahita sona kwayo ukuntu iringire soni washaka ukagenda ushyiramo ajya ushaka ariko twe bwanga hareka dukoreshe iringire ryitwa sweet case AP ariyo dukoresha ryo twemeza kugira ngo tubashe kumva neza ki buryo indirimbo bayicuranze kuri
chineza ndakosh kunshoye nyende gake nimushaka kugira ubwiza ukeneye icyubahiro nguna gende yabishakishe ko ari byiza udacogora premier ni nimushaka kuri suspend ukeneye icyubahiro senkiyeme ukagaruka kuri premier gahuna gende ugahita ujya muri setiyeme gahuna gende abishaki setiyeme ni do dieze na mi na sol dieze iyo niyo setiyeme cyangwa se ukaza gukora ugafunga ugafunga ugakora ugafata inota rya ya mi sanzwe ni mi la dieze na si nayo yaba ari septième ngabona gende abishakije iyi ni kabiri ya mineri kabiri igizwe na la na si na re dieze ikagirwa na sol dieze na si gahuna gende abishakije iyi ni kane isanzwe ni si re dieze na fa dieze gahuna gende abishakije kuko ari byiza mudacogora sibyo nibwira kubagirira si bibi ahubwo ni byiza irango mare mutima ibi yadusanze twigaragura nivata hidukura iratweza iratubabarira ikiruti bindi bidusezera isomo muraribona neza noneho ba bantu banyandikiraga muri comment bambwira ngo utwigisha wihuta umeze nk'uri kuri stage nk'uri gucuranga bisanzwe uri kuri stage nizere ko icyo kibazo nagikemeye rwose nimwe dukorera nimwebwe tuba tugira ngo mukurikirane ibyo turi gukora kugira ngo bagire umumaro noneho hari uburyo ubushaka yuko isona neza nko muri 7 uragaruka hano ukaza gucuranga ukoresheje amanota abiri ugakirika hano kuri string ukayikuramo ugatambika hano kuri ugatambika hano wenda babereke hano kuma, muri chambre ya manota ugakanda kuri blaze wakanza ugarukana muri tableau ugahita nubwo wakoresha blaze ya mbere yingi usanzemo ugacana kano gatara kahangaha ibihinduye imvugo noneho ukagaruka ari wenda reka dushyiremo wenda kagoma gatoya style kagoma gatoya izi zose ziba ari ingoma kugenda ushakisha kwenda gushyiramo kano ka 7 hanyuma umva uko kameze none n'ukuntu ushobora gutangira indirimbo kiki wabanje kuyikuramo cyangwa ukabanza ukanagabanya style kugira ngo volumestre kugira ngo amajwi aze kuzamuka neza atabangamiwe. Noneho urumva ko nk'uko utangira. Hari n'uburyo utangiramo kugira ngo ube ufite tempo. Tempo y'uburyo indirimbo ushaka wifuza ko iri bugende. 1 2 3 4 Ubwo tempo wihaye niyo indirimbo uri bubashe kuba wayicurangiraho. Turi kumwe amahanga ushobora gucuranga gratoma nka zimwe za banzungu gratoma kamupe gatoya nkwereke iyi gratoma nayo iba nziza ni double